Iyo uza kuba imineke baba barakuriye, cyangwa se iyo uza kuba energy baba barakunyoye. Ni ukuvuga ngo umuntu yari kuza ararwara, akaba ngo "Nshaka umuneke," ngo "Mama, nshaka umuneke." Ni ukuvuga ngo wa mugore we, iyo uza kuba imuneke, hari abari baraza bakwanga. Wenda wari kuba poyo, wari kuba gurumisheri, cyangwa se wari kuba inyamunyu, cyangwa se gisubi. Icyo gihe baba barakuriye, abashumba baba baragutebye ku nsina, bakajya kugira ute? Kukugaburira inka. Ariko uyu munsi shimira Imana ko utabaye igitoki. Ishute mwana wanjye, iyo uza kuba ka energy, abakire bari kuza barakunywa kugira ngo utume badasinzira. Kandi ari byo. Hari uwo nabonye afite ka Mirinda inyuma. Iyo uza kuba Mirinda, ari abakire baba barakunyoye, ari abagore baba barakunyoye, ari imbobo ziba zarakunyoye. Ariko uyu munsi shimira Imana ko utabaye iki? Mirinda. Bari kuwukamamo igitoki, ariko urwarwa ruva mu mineke. Ni ukuvuga ngo iyo uza kuba umuneke, baba baragukoze mu rwarwa, uba warasindishije abantu, uba waratuye abantu mu biraro kubera kukunywa, bakagwa mu biraro bakata ubwenge. Ndetse baba baranagufunze kubera ko wari kunywa inzoga, cyangwa se bari kukunywa bakakujyana ku murenge, RIB ikagufunga kubera ko wanyoye ibiyobyabwenge, warangiza ukarwana n'umugore. Ariko kuri uyu munsi shimira Imana, bari kuza bakutonora, warangiza igishishwa bakaguta. Hari n'igihe mu bindi bihugu byo hirya no hino byari kurangira bagutonoye bakakujugunya, cyangwa se ugahira mu rutoki, wamara guhira mu rutoki inyoni zikagenda zikurya. Abandi bari kuza baraza kubiba. Gusa iyo uza kuba insina, ushobora kuba utari kugera igihe ngo ukure, kubera ko abashumba bateye muri iyi minsi basigaye biba insina. Bari kuzaba barakwibye, wenda wari kwibwa n'umushumba wo muri Rugerero. Ariko shimana ko utabaye insina. Ntabwo nabura kuhabwira ngo aka kantu gashobora kuba karyoshe. Somaho wumve uko kameze. Yereka numve. Uyu mwana nubwo ameze nk'igihwerahwere, Ni abasore. nawe yaza kuba aka kaji, ubu baba bamunyoye. Reka twumve uko mugenzi we abivuga. Aka kantu urumva kameze gate? Kameze neza cyane. Ni ukuvuga ngo iyo uza kuba aka kaji, nawe baba bavuga ngo umeze neza. Yawe niko kuri. Gusa nta wundi wari kuza kunywa usibye abagore n'abagabo bashaka gusinzira. Zane na ya koratishire. Hanyuma kudahereza uw'inyuma yawe ngo nawe yumve. Ni ukuvuga ngo uko bimeze, dushimire Imana ko tutabaye ibinyobwa. Ndabona inyuma hari igikarito. Gusa iyo uza kuba igikarito, imbeba ziba zarakuriye. Murabizi neza ko imbeba, ubanza hano hari umuceri. Ni ukuvuga ngo iyo uza kuba ibiryo baba barakuriye. Ntabwo nzi ubwoko bw'ibiryo wari kuba byo, ariko mu by'ukuri baba barakuriye. Gusa ntabwo navuga ko twabura gushimira Imana. Gusa reka dusabe abantu batabonye ibyo kurya mukomeze kwihangana, kubera ko Imana izabagenera ibyo kurya, kandi urukundo rwayo rurohereza abantu bakuzanira ibyo kurya. Reka tubanze tubwire abantu bo mu Rugerero, tubabwire tuti turabasuhuje. Turabasuhuje cyane Abanyarugerero. Gusa ntabwo nzi neza niba abantu turi kumwe bazi kuririmba. Turabizi. Reka baririmbe twumve nimba bashobora kuba bafite imihogo igororotse, cyangwa se bafite amajwi nk'ay'ibikona. Twagiye muri tare. Uzamure. Ivumbi kingi. Umva se, yewe nari ndi umwana wayo ku gasima, ye nahoraga ngira gute ewana ku gasima. Bari Yeah. barabaye nk'icyo kirasi cyenda, bari barabaye nk'igufwa ryambaye umwenda, barira bahagaze, bari barabuze n'imbaraga zo gusenga Nyagasani. Nyagasani. Sinarezwe na bureba cyangwa se uwo mukati, nakuze niriwe ingana ariya mbada y'ubu, warangiza ukamagarara imbere utavuga ikuri. Narezwe na bureba cyangwa se uwo mukati, nakuze niriwe ingana ariyo mbada y'ubu, wowe ukamagarara imbere uvuga ayo matesho. Kanibarize buri nguni na buri kantu na buri diri uwanuke ntarakare. Uri kuvuga ko ibintu tuba tubizi. Ntabwo rero twabura kubashimira mwebwe mwafashe umwanya wo kuza imbere ya kamera kugira ngo babashe kuba mwadukurikirana. Mwifuza video zacu zitandukanye, wandika Rucagu TV Show cyangwa se Iyuba TV, ubundi ugakurikirana amavideo yacu uko bwije n'uko bukeye.